upande wetu we. Nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha yangu. Yesu akiwa upande wetu we. Nani awezaye? Haikuwa kuri marko tuwagire mucha Imana data wa twese uri mu ijuru, Imana yumva gusenga kwacu no kwinginga kwacu, Imana izidutabara kandi ikatwitaho, Imana izirengera ubugingo bwacu kandi ikabwitaho, Imana izibumbatira ikabwima Satani. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uri Imana ijigira neza. Uyu mwanya Mwami Yesu tuzamuye amasengesho yacu, tukwereka abanyamitwaro, abagore bafite imitwaro bo muri no nkambi y'Inyenkanda. Mwami Yesu ukore visite uri inzu yose irimo umuntu ufite umutwaro, gende umusange umwiyegereze, murinde imigambi ya Satani, murinde imitego ya Satani, murinde bya byose bibi byifuza ubugingo bwe, ushaka kumuhungabanya, ushaka kumwica, ushaka kumwambura ubuzima, ushaka kumwambura umwana we. Ni wewe wamushizamo, ni wewe Mana, ni wewe wizikora kandi ukagaragara. Aya masaha wigaragaze nk'Imana, ubuntu bwawe buzigame, ubuntu bwawe buzenguruke, ubushake bwawe buboneke. Uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana izigira neza Mwana. Ngaho tabara wigaragaze, wewe wenyine ugaragare, ubuntu bwawe n'amahoro yawe bigaragare, ubwiza bwawe bumurike, ubushake bwawe Mana. Ushaka aribyo bantu muri no kambi, kandi ugende uhindura ibitekerezo byacu byose Mwami, turabikogomoreye kugira ngo ari wowe bitegeka. Ngaho komeza kubana natwe muri iyi minsi, muri biye duturana mu nkambi, iyo tumaze niyo dusigaje tutazi, twishize amaboko yawe abangana gutya, aba bose bari hano n'abandi basigaye mu bibanza, abandi basigaye mu mazu yabo, abandi basigaye hatandukanye, aba bose Mwami tubashize amaboko yawe kugira ngo wigaragaze. Ngaho komeza kugaragara nk'Imana, ubutware bwawe bukomeza bugaragare Mwami. Urakoze data kugize neza, muntu bwawe n'amahoro yawe bikomeza biganze mu izina ryawe Yesu, amen.
ugitegurira aba bose bagukunda. Hari ibyo wahishe maze ubibwira, hari ibyo wahishe ugitegurira, hari ibyo wahishe ugitegurira, hari ibyo wahishe maze ubibwira abagukunda. Numvise iby'amatwi atarumva unyereka, kandi we numvise iby'amatwi atarumva unyereka. Aye, numvise iby'amatwi atarumva unyereka. Aye, numvise iby'amatwi atarumva unyereka. Nibitaragera mu mutima wanjye, nidumishurira isi y'umuntu. Nibitaragera oh. Unjyana heza ubitari wezesha amaso mawe. Aye, unjyana heza ubitari byawe wezesha amaso mawe. Aye, unjyana heza ubitari byawe wezesha amaso mawe. Mami we unjyana heza ubitari tuvuge ngo yaramabariye Yesu agira umwana mu rugo. Aha, wandemye twese, wandemye undema mu shusho yawe, waje undemuguta. Komeza amajwi. Wandemye undema mu shusho yawe, mwami waje undemuguta. Noshwa n'umwazi w'abantu ndetse mbatwa n'ibyagare kuza. Wandemye undema mu shusho yawe, mwami waje undemuguta.
ndoshwa n'umwazi w'abantu ndetse n'Imana batwa n'ibyaha bimuza yarambabariye angiruwe usheganye. Haleluya. Bwana sifiwe. Ngiye kurimba indi imwe twama dutanga umwanya. Siko bimeze.
atari ikiraro urahana mu bunyerere mfata ukuboko atari ikiraro ahatari ikiraro nibyo mu bunyerere haleluya mfata ukuboko atari ikiraro Haleluya turi mani twese ndimo turayizi abashaka muvi hasi twimbaza Imana tufatanyije Imana ikomeze bamugisha isezerano ry'Imana mu tutagira meza muntu nawe wizere Imana iragutabara mu mugoroba haleluya isezerano ry'Imana w'umuntu irangirana n'Isiya Uwiteka yasezeranye ihora kubahora yasezeranye ko atazamvana yasezeranye ko ataza yarambwiye ati nakubyaye amwuka wera ampa mwuka wera ngwangu ibimenyetso yewe rukuwe ububori bwawe rurihe yewe rupfuwe yasezeranye ko ataza yo ni Imana yarambwiye nakubyaye uwanjye yo ampa mwuka wera ngwatunganye biti ibimenyetso by'ibyo yewe urubari bwawe rurihe yewe rupfuwe Yesu we nawe Imana wica
ishire mana barakunejeje Mana we ninda kahonye nawe umurengezi we umunezero dufite none twese hey gufite haleluya Together
usubize imbaraga we ni wewe nutaha tugakorogana none ga abyumve tugiye kumushigikira mu mbaraga yakoresheje. Hari ibyo yakoze bikomeye, abayobozi baraza kubivugaho, singiye kubivugaho. Reba sebene DJ karabikora neza imari mu bubishi. Tuvuge ngo Yesu akiwa upande wetu we, nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha yangu we. Yesu akiwa upande wetu we, nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha yangu we. Yesu akiwa upande wetu we, nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha yangu we. Yesu akiwa upande wetu we, nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha yangu. Yesu akiwa upande wetu, nani awezaye kutupinga? Nitaambatana naye siku zote za maisha. Yesu akiwa upande wetu, nani aweza Msalabani umesema neno sawa.
Baba. Roho yangu naiweka mikononi mwako, kikombe hiki Bwana kinipite, wewe Bwana wa mabwana. Umesema neno saba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Umesema neno saba, Nacho yavuze tegera kakanyuma, yambwiye ko ntacyo tuzaba tukiri kumwe nawe, kube nawe iminabi misozi yakubaha. Mukubita amashi menshi.